Badashobotse
bitewe n'imitekerereze cyangwa se urwego ushaka kugeraho nk'umuntu w'umugabo. That mindset is dangerous. Iyo mitekerereze yo kumva kukwiye kuba uri wenyine ubuzima bwawe bwose abantu nta kintu bashakaho wihagije. Ibyo bintu bizagusubiza inyuma mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Hari igihe umuntu abona afite udufaranga two kurya cyangwa afite imitungo akumva ko yihagije. Ibyo ngo ntabwo ari byo. Iki icyo ari cyo cyose bizagusubiza. Ukwiye guhuza n'abandi bantu kuko bya mbere kose muri isi turakenera. Kuko amahirwe menshi buriya n'utuzi twinshi bituruka ku bandi bantu. Biragoranye ko muri iyi si ibintu byinshi ukora cyangwa se wakurangira ibiraka cyangwa se wakurangira akazi cyangwa se waguha inama cyangwa wagufasha uri mu kibazo. Biragoye cyane ko yaba atari umuntu muziranye cyangwa se uhujwe n'undi muziranye. Akenshi ibintu byinshi n'amahirwe menshi bituruka ku bantu mwagiye muhuza cyangwa mwagiye mumenyana cyangwa mwabanye. Abantu benshi rero babifata uko bitari. Iki cyane cyane iyo bigeze mu guhuza n'abantu cyangwa se kubana n'abantu. Abantu benshi mukurikiye ino video muri gutekereza ko ndi kubabwira ngo mukeneye guhura n'aba bantu bafite amafaranga ngo baraturi kumwe n'abakene, ariko bashobora kuba ari abakene ariko bafite ibitekerezo. Abantu ndi kukubwira kumenyana nabo b'abagabo ntabwo ari ukuba ndi kukubwira ngo ni babandi bafite amafaranga gusa zangagari ngo tumenyane n'abakire. Oya, hano ngo nicyo kintu abantu benshi bakunze gukosereza mu kumva ngo ndi kubabwira cyangwa se ukwiye kumenyana n'abantu bafite amafaranga menshi gusa. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Mukumva ko mukwiye kubana nabo gusa mubakeneyeho inyungu mubakuraho ngo nibwo mwitwa ko muri kubana n'abagabo. Ya, ibyo ngibyo ahubwo aho kubikora, ahubwo tangira uyu munsi wa none wige gukorera abandi bantu, gufasha abandi bantu mu buryo kandi bufite ubusobanuro bufatika. Iyo ukomeje gufasha abantu benshi kugera ku byo bifuza mu buzima bwabo, niyo we nta kintu waba urageraho gihambaye ngo biriya bintu. Iyo ukomeje kubikorwa n'umuntu uko ari ufasha gukenera ukamumuha, yaba ari ibitekerezo yaba ari amafaranga bitewe n'icyo agiye kuyakoresha, ibyo biri ukomeje gufasha abantu kugera ku byo bifuza. Iyo ufashije abantu bahagije kugera ku cyo bashaka muri iyi si cyangwa warazamuye abantu benshi, itegeko ry'isi rivuga ko uko byamera kose nawe icyo wifuza mu buzima uba uzakigeraho. Iyo wagize neza mu isi waragiye ufasha abantu benshi, iyo we wajya ubafasha bakakurenga bakaba ari abantu bari hejuru ubona barabonye amafaranga n'ibiki, uko byamera kose icyo nawe ukeneye ngo muri iyi si niko isi ikora uba uzakigeraho. Uko ni ukuri. Hey, urumva wafashije abantu hirya no hino, aho wagera hose ntabwo wabura ugufasha nawe ugize ikibazo. Vuba se cyangwa bitinze ntukajye wicuza ko hari abantu wafashije wenda ubu ngubu utari kubona umusaruro wabyo. We komeza ukore neza gusa, vuba bidatinze nawe uzaba umutsinzi. Tujye ku kintu cya kabiri, amafaranga. Turi kuganira ku bintu bitanu ugomba kuba waraminujemo mu mutwe wawe bigufasha kuba umugabo muri iyi si ukavuga tuyo. Icya kabiri tugezeho ni amafaranga. Kugira ngo ugire icyo ugeraho muri iyi si abantu bajye bavuga turiya muntu aricyo ugezeho, ugomba kuba ufite amafaranga kandi ubasha gukontorora amafaranga. Hari ukuntu umuntu ashobora kuba afite amafaranga ariko atayakontorora. Ugomba kuba ufite amafaranga. Ugomba kumenya ukuntu wikura mu madeni. Ugomba kumenya ko ugomba kuba ufite udufaranga two gukoresha mu tuntu twa buri kanya, tuntu tubazo duhura hano ku isi. Iyo wishyuye inzu, wishyuye amazi, watanze minerivari cyangwa se wambaye, wagize udufaranga ugomba kuba dufite nanone. Umuntu w'umugabo ugomba kugira udufaranga tugufasha kugira ngo batakunyuzamo ijisho, niko bavuga. Utwo dufaranga ugomba kutugira. Ikindi cya gatatu nitugamba turi kuganira ku mafaranga, ugomba kumenya gushora amafaranga. Ibintu byo kubika amafaranga mwabantu kuri kino video mubireke. So umuntu ubitse amamiliyoni n'amamiliyoni kuri konti cyangwa se utuhumbi magana angahe atashaka kudushora, yige gushora amafaranga kandi neza. Iteka ubundi bavuga ko ngo kubona amafaranga buriya ntabwo bitandukanye cyane no kubona umukobwa mwiza. Ni n'amagambo batubwiye, iyo wirutse ku mukobwa ukamugigira ukamwibanda ukavuga ati uyu muntu ugomba kumugigira mpaka dukundanye, mbega ugatuma utwo ukamwiruka aho wasaze umwandikira uhamagara wirirwa umwiruka inyuma. Uwo mukobwa iteka kenshi bikunze kurangira no kubona nk'umusaza atuye nta mugabo murimo akaguhunga. Ngira ngo murabizi, iyo umukobwa abona umuntu amwizirikaho cyane yarabaye nk'umusazi agira akaguhunga. Ariko iyo uzi ibintu wakora kugira ngo umukobwa akubone abone ko uri umuntu koko nawe akeneye, abone ko uri umuntu w'umugabo ari we muhungu ahubwo akeneye, umukobwa icyo gihe uramukura akizana. Ntabwo ari ngombwa ngo ucyore umwirukaho umwirukaho. Ye, ibyo byo mumaze no kubimenya cyane. Ati amafaranga rero nayo ameze nk'abakobwa. Usanga umuntu abyuka mu gitondo yiruka ku mafaranga, yiruka ku mafaranga, ariko ukabona imyaka ishize ari myinshi cyane, ukabona umuntu ubuzima bwe ntibuhinduka. Ukabona umuntu ahora yiruka ku mafaranga, yiruka ku kazi kamwe, ukabona amaze imyaka icumi agikora ku kazi nta kintu kimwe ubuzima burahinduka. Mbega amafaranga ngo uri kwiruka umeze nk'umusazi. Ari nabyo twavugaga bijyanye no gukurikira umukobwa.
uburi y'amafaranga ushobora kwicara neza n'umuntu udukurikiye ukicara ugategura neza ukareba ikintu wakora amafaranga akica kuza kwizanira wiyicariye hamwe bitewe n'ibyo wateguyemo n'uburyo wakoze ibyo ngibyo tukabihuza n'uko nguko twavuga gukurikira umukobwa iyo wicaye umukobwa ashobora kwizana bitewe n'uburyo umwirikamo cyangwa se ibyo ukora cyangwa se uburyo uvugamo bitewe n'imitegurire yawe kandi utamwiritse inyuma wabayeho umusazi utanamuhaye ibyo akeneye byose akizana ariyo mpamvu akubwira ati n'amafaranga amafaranga uburyo bwiza bwo kuyabona ntabwo ari ukwiruka wiruke ku mafaranga cyane umere nk'umusazi yawe utegura uburyo amafaranga azajya yizana kandi nanone ukora cyane bitavuze ngo ukuje gukora ariko se uri gukora iki ugomba kumenya kureshya amafaranga akizana ati mu minsi iri imbere ndashaka kuzabakorera videwo y'uburyo twabonamo amafaranga uburyo amafaranga twayareshya akajya yizana kandi twakoze kandi tutabaye nk'abasazi ngo tuyirukeho ngira ngo ibyo ugiye ubona ukabona nijoro cyasiriwe mu bayo ukabona kurusha amafaranga atanakora cyane ibyo bintu nabyo mukwiye kumenya hari abantu bazi kureshya amafaranga rwose ibyo mukicara ukitekereza ibyo ni ibyawe ati fo bidatinze kora subscribe kuri iyi channel Rock Entertainment tuzaganira uburyo kinkabagabo twabonamo amafaranga kandi uburyo butatuvunye cyane tuzajya tuyareshya akizana ibyo bizaba kora subscribe na like kugira ngo icyo gihe cyose kandi no gukazogera nitujya kuri icyo kintu cy'amafaranga aziza ushobora kuvuga tesoro ko wafite ayahe kuboneza amatwi muri kano kanya urumva ko urugendo rukomeje kuyabona cya gatatu ugomba kwiga kwirwanaho nimba ushaka kwitwa umugabo hano hanze ugomba kwiga kwirwanaho umugabo buriya afite inshingano muri we ukimara kuvuga ukumva ko uri umuntu w'umugabo cyangwa se nimvuga umugabo n'abagore badukurikiye babyumve namwe birabareba ubu ngubu nta bintu byo kuvuga ku mugabo n'umugore kuko icyo umugore yakora n'umugabo yagikora ninkomeza kuvuga umugabo muri mugire ngo abakobwa cyangwa abagore murahejwe mwese mundi kuvuga umuntu muri rusange ati umuntu w'umugabo cyangwa se mwese ukiremwa muntu ugomba kuvuga ugahita wiremamo kuba intwaro y'ubwirinzi kandi ukarinda umubiri wawe kuko n'ubundi uko byamera kose buriya inkingi ya mbere yo kwitwa umugabo ni uko uba uri umurinzi buriya ikintu cya mbere nimba uzi ko uri umugabo waravutse ukabona umugabo inkingi ya mbere kwita kuri umugabo ni uko ugomba kuba uri umurinzi kuba umurinzi rero ni ukuvuga iki ni ukuba ngo ushobora kuba wakwirinda ubwawe warinda abo ukunda wabarinda inzara ntabwo ari ukuvuga ngo ubarinde byo kubarwanirira ngo ubarinde ikiyuya kuba wabarinda inzara wabarinda guseba wabarinda muri rusange ijambo kurinda nawe ugenda wongeraho n'ibindi byose ushaka ukivuga ko uri umugabo ufite inshingano zo kwitwa umurinzi ukarinda umubiri wawe ukarinda ibitekerezo byawe ariko nanone atukwiye no guhera ku mubiri wawe ukora siporo ukarinda uwo mubiri wawe ukageza mu mutwe ukirinda kugira ngo uzabashe kwirinda nawe ubwawe n'uburyo bwo kurinda abandi bagukikije yaba ari umuryango wawe yaba ari inshuti zawe cyangwa se n'abandi bose ukunda yaba n'igihugu cyawe ukakirinda ugomba kuba uzi kwirinda gusa nanone iyo tuvuze ngo ni ukwirinda birenze bwa bushobozi nakubwiraga bwo kuvuga ngo ndi umusore ngo nabashe kwirinda umuntu aje ngo namukubita igipfunsi nkamukura amenyo si uko kwirinda ndi kuvuga byo mvuga byo kwirinda birenze ibyo ngibyo ufite kwirinda mu byerekeranye no mu mitekerereze yawe umva ikintu ndi kukubwira wa mugabo ukirinda abantu bashobora kuba baza bakakoza mu mutwe bakagushyiramo ibindi bintu wowe kandi atari byo ukanabyizera ukagira ngo nibyo ukirinda izo propaganda cyane cyane izo ubona ku masosho midiya ujya ubona amasosho midiya ari ibintu mbona ukabona abantu bose basigaye babikora ukabona abantu bazi ko kugira ngo witwe umuntu muzima ari uko ukora ibyo abandi babonye bapostinga cyangwa se ubuzima bw'abandi bari gukora hari ibyo bisigaye bishyira abantu kuri polisi ukabona abantu basigaye basipendinga amafaranga bakoresha amafaranga arenze ayo binjiza kugira ngo nabo bamere nk'ibyo babona ku mbuga nkoranyambaga izo ni propaganda ziba zarashyizweho kugira ngo nyine abantu bacuruze babashe kwinjiza ati ibyo bintu byose nabyo ukabyirinda aribwo bwirinzi twavugaga ukirinda n'ibyo ubona kenshi rega mu makuru n'ibyo ubona mu makuru buriya byose kenshi ntabwo biba ari byo ndetse ukaba wabasha kuba ahantu hose winjiye mu cyumba icyo ari cyo cyose ugomba kubuza situwasiyo iri kuhabera cyangwa se akazi ugiye gukora ukabuza situwasiyo iri kuhabera ni iyihe mbega ukaba wabasha kwirinda ibintu ikindi ukaba wabasha kumenya ibintu mbere y'uko biba ibyo bintu ngo bigusaba kuba ufite amakuru kuri ikintu kigiye kuba cyangwa se kigiye kuza cyangwa se ugeze ahantu umuntu akakubwira ibintu akenshi uba ubifiteho amakuru ibyo bintu ngo bigufasha kwirinda mu mutwe wawe ejo ni hanze ushobora gusanga umuntu hari umuntu mu gihe uraho kubwira ngo kuba makinze ngo nuhe n'umuntu aranugurira nkuramo ibiciri ngo byagenze kubera nta makuru ufite hari ibyo umuntu atangiye gusa nk'ugira amakuru batangira kujya kujya turiya mu rugo umunyamuke nta kintu wamuburaho nta kintu wamubeshya ugomba kuba rero uwo muntu
kwirinda wowe ubwawe kugira ngo ejo utazavuga ngo sinabashije kwirinda. Ibyo mvuga kwirinda harimo uburwayi. Ukirinda uburwayi ari byo maze n'iminsi babona babwira ngo muri kunywa ibiyoga byinshi. Imyijima iragenda igapfa n'ibindi byose. Usaba ibyo byose bababwira ukabasha kubyirinda. Mbere yo kurinda abandi mbega ukabanza ukarinda wewe. Ibyo byose bizagufasha muri iyi si yaba umuntu cyangwa situasiyo ku buryo utazigera na rimwe wisanga mu kibazo utari waragitekerejeho mbere cyangwa kigutunguye. Hari nabyo birimo kwiteganyiriza ibyo byose birimo. Ibyo ngibyo rero bigufasha akanya kariko kose kwirinda mu byerekeranye none n'ubwenge. Ku buryo n'uburyo ubonamo abantu cyangwa se ubonamo ibintu abantu bakora cyangwa se ibitekerezo by'abantu. Ugomba kubikoresha ku buryo utazumva ibintu nabi cyangwa se ukananirwa kwikura mu kibazo bitewe no kumvisha ibintu nabi. Ufite inshingano zo kwigira wowe ubwawe intwari ikomeye cyane mu bintu byose cyangwa se muri situasiyo zose z'ubuzima. Hose ukaba ufiteho amakuru ku buryo nta kintu cyagutungura. Umuntu arava mu kazi ke yakoraga cyangwa ubuzima abayemo yagera mu yindi karitsiye cyangwa se yagera ahandi hantu ukahita ubona abaye umudage, abaye umushanguye, ibintu byose biri mucanza. Akeneye abantu bamusobanurira akantu mukana, yafata telefone yajya ku mashini ibintu bikamucanga. Akeneye abantu bamufasha. Ibyo byose ugomba kuba ushobora kubyirinda. Niho iyo udafite amakuru abantu bashobora kuguhera bakurya, bakubeshya, bagutuburira. Ugomba kuba mu bintu byose bibera kuri iyi suzi ugomba kubifiteho amakuru utitaye ngo uri umuntu mukuru ufite imyaka ngo myinshi kubira ngo n'iby'abana batoya. Oya, ugomba kuba byose ubifiteho amakuru. Nimba ari n'izo mbuga nkoranyambaga abana bariho, wowe ukumva ngo warakuze, ugomba kuzi bakoreraho ibiki, zikora zite. Ushobora gusanga umwana wari kwiyandarikiraho cyakoreho n'ibintu bibi cyane. Abantu benshi bafite ukuntu bakunze kumva ko ngo batakageza ubushobozi bwabo, batekereza ko ngo njyewe ngiyo narakaye ngo ibintu nshobora guhita mbikemura ako kanya. Munsi kwirinda ariko si uko bikora. Ntabwo akenshi tuzamurwa n'ibyo duteganya kuzakora wapi, ahubwo nanone buriya n'ibyo tugerageje gukora tukagwa tukisanga hasi. Uba warateganije uvuga ati nisanze hasi, iki kintu cyanze nakivamo gute? Ibyo bintu rero ugomba guhora witoza buri kanya. Ari byo bakubwira bati buriya ushaka amahoro witegura intambara. Umva na His Excellence ejo bundi arababwiye ati ugomba guhora witegura. Iyo mvuze intambara ntabwo ari iy'amasasu, ni intambara mu buzima ushobora kujya mu kintu ariko warateguye uvuga ati iki kintu ni cyanga nzakikuramo gute? Iyi business igiyemo ni yanga ko nashoye mombye nahagurukane. Iyi nguzanyo nafashe iri ihiye nafa muri iki kibazo gute? Ibyo byose ngo ugomba kuba warabyiteguye. Ariyo mpamvu ngo umugabo agomba kwitwa umurinzi, ukabyirinda mbere y'uko biba ibyo byose. Tujye ku cya kane, ugomba nanone kuba uri umuhanga mu byerekeranye no kuvugana n'abantu cyangwa se kubabwira icyo ushaka kubabwira, bose b'ingeri zose. Ubwo ni ubumenyi bwa kane umuntu w'umugabo agomba kuba afite kugira ngo yitwe umugabo. Kuba ushobora kuvugana n'abantu bose ukababwira icyo ushaka bakacyumva kandi nuno kikaba ari ikintu kizima. Ati nimba utazi kuvugana n'abantu ufite ibibazo kugira ngo uzitwe umugabo biragoye. Uvugane n'abantu babibone, bavuga ati uyu muntu afite ibitekerezo. Icyo kintu ugomba kumenya ko ubwo bumenyi hari ahantu benshi babyigisha. Bashobora kwigisha kuvugira imbere y'abantu, kuvugana n'umuntu. Ibi byose nabyo tuzabikorera video yabyo. Nzanabahuza n'umuntu umutoza muri byo cyane cyane. Buri muntu wese agomba kuba umuhanga mu byerekeranye no kuvuga, cyane cyane iyo ushaka no kwitwa umuyobozi. Buriya ngo umugabo wese ahantu arakwiye kwitwa umuyobozi cyangwa yifuza kuba umuyobozi. Ushobora kutaba umuyobozi w'igihugu, ushobora kutaba umuyobozi w'umudugudu, ariko ushobora kuba umuyobozi w'urugo rwawe. Imbere y'umwana wawe uri umuyobozi, ibyo murabizi. Imbere y'umugore wawe nanone umugabo hari ukuntu bamwita umutware wo mu rugo. Buri muntu wese akenshi nimba uzi kuba umugabo, akenshi kugira ngo ube umugabo bigusaba kuba ushobora kuvuga. Umva neza nkubwire rero, hari ubwoko bugera muri bune bw'imikominikire abantu bavugamo cyangwa se bamenyesha bashobora kugaragariza abantu icyo bashaka kuvuga cyangwa ibitekerezo byabo. Muri ibyo bitatu, icya kane turi busorezeho nicyo cyonyine umugabo akeneye. Ibindi bitatu tugiye kubanza nibyo kwirinda, ntabwo ubikeneye. Icyo mukeneye ni icyo cyonyine icya kane tugiye guheraho nakubikije turi busorezeho. Mbere na mbere, hari umuntu ubona ibintu akabyirengagiza, kwa kurenzaho. Mu kinyarwanda cyiza ni ukurenzaho. Ati ikintu cya mbere ugomba kwirinda, nimba ushaka kuvuga ikintu cyangwa se nimba ushaka kuba umugabo, ikintu bita kurenzaho ubanza ukirinde. Ibi ngibi umuntu w'umugabo ukabona afite isoni kuko hari ibintu bimukorewe imbere cyangwa abonye,
agashaka kuvuga ati harika mareke nyine byibe tu nirengerezeho menye ibyanje bihorere bikorwe kandi mu mutwe ari ikindi kirimo cyase mutima we wumva gushaka gusohora wakavuza ati ibintu byakagombye kumera gutya ariko ugasanga ubaye wa muntu ushaka kwigira ngo bika mu kinyarwanda kiza urenzaho cyangwa se udashaka kwitera cyangwa udashaka kuvuga ati iriyo iyo mikominikire n'imibi cyane ukareka abandi bantu nyine bakaba aribo bayobora situation hari ukavuga ngo ntushaka kwiteranya no kareka bagapfa kuvuga wo kabyihorera kandi mu mutwe ufitemo ibintu wakavuze byagafashije abo benshi ubona bari no kuyobyika ikindi abo bantu ngo babanga kwiteranya icya kabiri rero ni wa muntu ubwira abantu ariko akababwira yabarakariye uwo muntu rabameze ati uwo muntu atandukanye n'uriya twavugaga uwo muntu ni umuntu ushobora kuba yaza akababwira ko ibintu mukora kandi bigakorwa ndetse ariko uwo muntu akabibabwira mu buryo bubi yabarakariye ari kubwira tuvuga abakozi be ari kubwira umuryango ari kubwira abantu ati ibintu dushaka ko bikorwa gutya wa muntu uba ari ikizinere y'inkazi mu bivugire nyine aho uravuga se mutongana avuga tuka abantu abwira abantu nabi ati uwo muntu birashoboka kenshi mu mutwe nyine bafite ibitekerezo abagabo bafite ibitekerezo bafite ibitekerezo bizima kuko abona ko ibyo bintu ariko byagakozwe ariko akabibwira abantu mu buryo bubi bubarakariye batuka basuzugura ubona atabashima na gatonya bakoze ati uwo muntu akora ibintu kuko abantu bakabikora atari ko ibyo bintu ntabwo biba bizaramba kuko abantu ntabwo baba mwivuma baba mwanga ibyo bintu nta nubwo byamugira umuyobozi w'igihe kirekire mu gihe abuyobora akantu kose ukababwira n'abo batuka babasuzugura ntabwo bikunze kuramba nanjye kera ni uko nari meze nakundaga kubwira abantu kuko mbona ibyo bagakoze bari kubyica ariko sinibibwire neza ngo bibereke ahubwo nkabibabwira n'abarakariye mbatuka batisha batibikurikiye kandi ukabereka ibyo bari gukora kuko bakaza kubikora ariko ngo birangira ngo ntibakwanze aho kugira ngo bavuga turi abumuzi watuyobora watwereka ibyo dukora ibyo bintu bituma abantu bakwanga icyo gihe nibwo naje kumenya ko ntari umuntu ukwiriye kwitwa umuyobozi nawe uri kunyumva muri kano kanya ushobora kuba ufite abantu ukoresha ushobora kuba ufite urugo uyoboye ushobora kuba hari ahantu abantu bakuba ewe n'umwana wawe ntago akenshi uba ukwiye kumubwira nawe muri kano kose akoze kuko uzi ubwenge wumva ko ari ikiukuntu ibintu byagakozwe ntago bisobanuye ko n'abandi urusha ubwo bwenge ukwiye kubibabwira nabi ngo bikore muri ubwo buryo hari ukuntu umuntu umukosora ariko utamweretse ko ari ikigoryi ari injiji cyane kuko nawe ibyo bintu ntabwo warafutse ubizi twese tubyigira hano ushobora kubimubwira ukamukosora ariko uwo muntu azakwanga kandi waramweretse inzira nziza yo gucamo ariko hari uburyo ubimubwira akajya ahora yirahira avuga ati nahuye n'umuntu mu buzima w'umugabo uriya muntu n'uwajya gukenera inama niwe yajya kureba nanone reka nanone tugaruke ku muntu nanone uvanze ushobora kurakara ariko nanone akaba ari n'umuntu urenzaho mbega niba abandi bita ngo nimba twabita iryarya ba muntu uri hagati aho ngaho nyine uryarya ntashaka kukurakaza ntashaka no kukubwiza ukuri akaba ari hagati aho ngaho adashyushye kandi adakonje abenshi ni nako mumeze mwese muri kuri bino video abo ngabo akenshi ngo ni ba bantu ashaka kuza akasa nk'uvuga ikibazo gihari akakivuga yakigize nk'aho ari blague kandi ari gukwereka ko ibintu byagakozwe ariko nanone akanabikwereka ariko nanone ukabona nawe ubwawe ari kubibwira ni muri bubifate seri cyangwa se ni muri bubyubahe kuko ari hagati aho ntashyushye ntanakonje uwo nguwo kuko aba afite amakuru niba abantu baba bazi ubwenge akavuga ati nimbwira umuntu nabimutuka cyangwa se aba bantu nyoboye nkajya mbibabwira nabi bazanyanga kandi nanone akaba atabasha gukontora wa mujinya n'ubugome uyu murimo uwo nguwo mbega abashaka kuryarya abantu nyine ari hagati aho ngaho ari indyarya ibyo ngibyo nabyo bishobora gukora abantu bakavuga ati ntari birye ariko akenshi uwo muntu biza kugera akinyuramo kuko ntabwo ari ibintu bimuvuye ku mutima ati ibyo bintu ntabwo ari ibintu byakugira umuntu abantu biyumvamo cyangwa ubuyobozi bw'igihe kirekire reka tugere no ku cya nyuma ari bwo buryo umugabo nyamugabo cyangwa se umuntu wese n'umugore n'undi wese upfa kuba uri umuntu ukwiye kuvuganamo n'abantu cyane cyane niba ushaka kwitwa umuyobozi cyangwa se kwitwa umuntu abantu bafatiraho icyitegererezo bavuga ati uriya muntu ni sawa cyane ibyo ngibyo uwo ni uri hejuru y'abara bose nakubwiraga uwo ni umuntu ubasha kuvugana n'abantu ariko ahanini ni umuntu we uvuga ibimuvuye mu mutwe ibitekerezo bye apana wa muntu ariko nanone mubona wirirwa uhubagurika avuga ibyo abonye tukabana asebanya ni uko ngo ariko abitekereza ngo ntagica ku ruhande uya wa muntu uvuga ibitekerezo ukabona ibintu akabivuga neza bisobanura neza yabanje nawe kunyuza mu nyurabwenge ndetse akabinyuza mu ijwi ryiza cyangwa se mu buryo bwiza kugira ngo abantu bamwumve uwo muntu rero ni umuntu uba ugaragariza abantu ari kubwira
kubwira cyangwa se wari kubwira ko ibintu ari kuvuga bihagaze apana wa muvuga ikintu kabona wari gusaba gica kuhande yakishyizemo blague yari kuvuga tongana n'umuntu kubwira ibintu atuje ameze neza akagusobanura ibitekerezo bye kandi nawe wamureba ngo ukabona ibyo bintu ari kukubwira ni ibintu ahagaze abo bantu mujye mubumva ndetse nanone ngo uwo muntu ikimugira umuntu uhambaye cyane cyangwa se nawe nimushaka umuntu uhambaye cyane nk'umugabo ugomba nanone kumenya ko nimba ibyo bintu uri kuvuga ko kubihagazeho ugomba guha agaciro nanone ibyo abo bantu uri kubwira bari bukubwire nabo bizera cyangwa se bahagazeho nabyo ukabyumva ukabitega amatwi ndetse ukemera guhererekanya ijambo nabo cyangwa se ibitekerezo mu gihe y'abantu baba bagusubika kukubwira ati ibi bintu nyamara nubwo ari byo wizera uhagazeho cyangwa se ibitekerezo byawe na gutya na gutya abo bantu nabo ukabumva apana kwigira intare y'inkazi ku buryo utavugirwamo umuntu nanone ubasha kuvuga ibintu bye neza ni umuntu mbere na mbere kugira ngo ubashe kwitwa umuyobozi we mbere na mbere ibanze wibwiza ukuri bishyize ikintu ikintu kenshi twese nanjye ndimo dukwiye kubanza kwigaho tukagikora tukabanza tukibwiza ukuri mbere yo kubwiza ukuri abantu cyangwa se ngo uyobore abantu mu kintu cyangwa ubwire abantu ikintu cyo gukora nuko nawe akenshi ubanza ukibwiza ukuri k'icyo kintu nawe ari kugikora kuko abenshi dufite ukuntu tubwira abantu ibintu natwe ubwacu tutabikora ndetse akaba ari umuntu uri tayari kuba yahindura imitekerereze ye apana kuba umuheza ngo kuko ibintu ari ukubishaka ngo bikorwe gutyo ahubwo akaba ari umuntu uramutse uhuye n'undi muntu niyo yaba akurusha umurusha amafaranga cyangwa se umurusha n'amashuri umurusha n'ibiki yakubwira ikintu ukabasha kumuvuga avuga ati inyama z'ibi bintu bwiye nibyo kandi ukanabimwereka ko ibyo bintu ubyubashye ko ari byo ukanawe akagenda avuga turiya muntu namugiriye inama nzi abantu benshi ngira inama y'ibyo bakora nkabona bari kubikora ariko ukabona ntibari kugushimira bigize nk'aho ari utuntu bavumbuye ndetse ukemera no kuba wasaba imbabazi mu gihe wakosheje abantu bakwiye gufatira urugero ukavuga ati uriya niwe muntu waba umuntu w'umuyobozi umuntu nyamuntu kandi umuntu nyamuntu arakuze ukemera ko mu gihe waba wavuze ibintu bitari byo cyangwa se waba wavuze nabi uca bugufi ukabwira umuntu ati mumbabarire hariya nanjye biriya bintu si byari byo mbega ukerengera ingaruka zose zibyakuvuye mu kanwa mu gihe ibyo waba warapanze bitagenze nk'uko wabipanze ukirengera kuba wasaba imbabazi utabanje ariyo mpamvu nanone hano tukubwira ati muri ubwo bumenyi uko ari butanu nkubwiye muri iyi videwo utaba ufite ubwo bumenyi butanu biragoye ko wazigira witwa umugabo hano hanze ni bya bindi nyine bavuga ngo ni umugabo kuko yambaye ipantaro ariko nanone tujye ku cya gatanu icyo cyari cya kane disipurine disipurine tugiye kuvuga sinzi ukuntu numvishe abantu hano hanze bavuga ngo disipurine ngo bisaba ngo ni bwa burere uburyo ngo disipurine muri rusange mu bintu byose ukora nicyo kintu cya gatanu tugiye gusorezaho ubundi icyo nicyo cyakabaye n'icya mbere kuko iyo ufite disipurine biriya bine bindi bifite ukuntu biza bikurikira iyo disipurine mumbabarire kuba ariyo dusoreje disipurine nicyo kintu cy'ingenzi kurusha ubundi bumenyi bwose umugabo wo ku isi akwiye kugira ngo yitwe umugabo disipurine rero ni iki ndaje kuyasobanura disipurine ikuyobora kuri buriya bumenyi bwose ndahereyeho n'ubundi bumenyi ntavuze udafite disipurine ntabwo wabaho wishyira ngo wizane wumve neza kubaho wishyira ukizana bisobanuye iki rero tuvuga ngo ushaka kwishyira ukizana ku buryo imodoka yawe utazayijyana mu igaraje ngo bayigukure ukavuga ati hari utuntu umuntu aba asigaye azi kwikorera ukavuga ati nanjye imodoka nayikorera ni urugero telefone yanjye ipfuye nabiri ibintu byinshi nakwikorera nayijyanye aha n'aha ibintu nk'ibyo televiziyo utuntu twinshi two mu rugo cyangwa se n'ahandi hose no mu kazi hakagira ibintu ushobora kwiga kwikorera ati iyo ufite disipurine disipurine ni iki disipurine ni ukubanza ukicara ugatuza ukagenda ukabyiga udafite disipurine ntabwo wakwicara ngo ubanze wige ibyo bintu disipurine mbega ni ugukora ibintu byawe ukavuga ati reka nicare mbanze niga iki kintu nimba nshaka kwishyura nkizana ubutaha nkajya nyikorera cyangwa bikagenda gutya nimba ushaka kubaho wigenga ku by'amafaranga nta muntu ukorera bya bintu usanga umuntu akubyutsa saa moya ngo waripoti inzoka zisambiri akaba yanakwirukana ugashaka kubaho wigenga ku byerekeranye n'amafaranga icyo gihe nabyo uzakenera disipurine yo kubanza ukicara ugatuza ukareka kwiyemera hari abantu benshi bari bareba zino videwo zanjye cyangwa se n'izindi cyangwa yakumva n'umuntu atangiye kumugira inama yumva hari udufaranga duke afite cyangwa se yumva akaguciye amazi uri kumubwira ugasanga ntashaka kukumva ati disipurine rero ni iki disipurine ni ukwicara ukavuga ati uyu muntu ari kuvuga nyamara ibintu ushobora kuba nazakenera ukicara hasi ukabanza ugatega amatwi nakubwira ngo subscribe ukayikora iyo nzogera ukayikanda kugira ngo utaha tujye tugenda iyo nayo ni disipurine nimba ushaka kubaho nta muntu ugukoresha bigusaba disipurine yo kubanza kwicara ukiga ku byerekeranye n'amafaranga
abandi bayabonye bati ugaca bugufi umuntu wayabonye cyangwa se ufite ibitekerezo akakubwira kandi ibyo akubwiye discipline nago birangira mu kubyumva cyangwa se mu kubuza ibintu ibyo bintu discipline gutegeka no kubishyira mu bikorwa niyo mpamvu tukomeje kuvuga ati buri mugabo afite abagomba gukenera discipline kugira ngo yitwe umugabo nimba ushaka nanone kugera ku mugore w'indoto zawe wa mugabo uvuga turiya mu nda mukeneye uriya mukobwa niwe tuzabana cyangwa se niwe nshaka kudukundana nabyo bigusaba discipline ndikumvisha ukuntu discipline muri buri kantu kose ko ku isi ari cyo kintu cya mbere gikenewe bigusaba discipline nanone yo kubanza ukicara ukiga ku gitsina gore cyangwa se ukiga ku bagore ukavuga ati ngiye muri ubu buryo ngize gutya urabizera abahungu benshi kubera nta discipline bafite abona umukobwa mwiza kuko wanakamukunze kuko nta discipline yo gutuza ngo abanze yigukuntu mvugisha gutugore gusa abakobwa bagenda batura mu ni discipline buryo avugisha mu gitsina gore buryo yitwaramo imbere y'igitsina gore ukabona umukobwa arakubonye kandi nta n'umutima mu bufite pe ariko akumva ko atari we muntu ukwiye kuba mukundana cyamwana abana ariko ugasanga hari umuntu w'umumeni kuko yabanje kwicara agatuza iyo discipline akamenya ati nyamara binjirira gutyo umukobwa ugasanga aramugutwaye ari nawe mbuba ari inzerere ziraho I could keep going. Ati ibyo byose ni discipline yo kubanza ukicara ugatuza ukiga ikintu ni discipline yo kujya muri siporo mu gitondo ukavuga ati ndabyuka izisange muri siporo ni discipline kuvuga ati mu rwego rwo kurinda umubiri wanjye ntazarwara ibi bintu by'imyijima n'ibikira ibindi birwara ngomba kunywa mu rukero gutya nkagira kandi imitsi nywera atari ukuvuga ngo ni kunywera mu kigare ngo nukahahiye ngo nuko abantu bose bari nya iyi video rero ibaye ngufi tuzakomeza tugenda tubaganiriza kenshi ku bumenyi ubundi umugabo nyamugabo akwiye kugira kugira ngo yitwe umugabo ariko nari nahereye ku ngingo eshanu zishobora kuba zagufasha muri iyi minsi kuba wagenderaho kandi nimubyumve gusa mubishyire mu bikorwa sibyo mutekereze cyane ku cyo bisaba kugira ngo umenye nanone ukuntu discipline ari ikintu cy'ingenzi abantu badafite discipline basigaye bumva ko ngo kugira discipline ngo uzabona abantu bakubwira ngo dufite kwishyira tukizana ariko udafite discipline buriya nta kwishyira kwiza ufite harabazi ko mu kwishyira ukizana cyangwa se kukwibohora ngo cyane cyane nk'abakobwa hano bari kutubwira ku bagore hari abakobwa cyangwa se abagore bagenda baryamana n'abantu bose ngo nta shiri mfite nta mugabo nkeneye agenda aryamana n'abantu bose abonye yarara mu mayogamwa akumva ko kwishyira ukizana ngo ni ku buzima nshaka mbayeho ubuzima n'ubwanjye nta muntu ubutegeka akumva ko nguko ari ukwibohora discipline igirimo nanone ukabona abagabo ngo banywa inzoga n'ibiyobyabwenge cyangwa se babyuka bicaye bari mu bintu by'amavideo game bakora ubusa kuko ngo nta muntu uri buze kumubwira ngo kora iki cyangwa jyaha cyangwa se iki nta nshingano nzima afite akumva ngo ko uko ari ukwishyira ukizana ntabwo ari ukwishyira ukizana nta na discipline birimo kuko umuntu akubwira ngo ngiye ngo nta gihe nshakiye ngo madamu nta kintu yaza mbaza ngo ndaragwanga iki n'iki ngo mu rugo nta kintu baza bambwira ukumva ko ngo ari ukwishyira ukizana ibyo ntabwo ari ukwishyira ukizana ngo nta na discipline irimo kwibohora kwa nyako ntabwo ari ukwigira inyamaswa cyangwa kwigira ibandi nibyo hano bari kutubwira cyangwa se kumva ko ngo wakora icyo ushaka cyose ngo ni ko kwishyira ukizana wapi ntabwo ari byo ahubwo kwishyira ukizana ni ugukora ibintu bizima discipline rero ye nyayo ifite ni ukumenya kwibohora kwa nyako bitewe n'ibikorwa ukora n'uko ubonye wese akabona kuri ku murongo wibohoye nawe uzajya kusanga ubwo buzima urimo witwa ngo ni ukwibohora ibizo nzira z'ubugegera ubamo amafoto ukora ayo mayuga uraramo he hose wita ngo ni ukwibohora nta muntu waza ugira icyo kubaza ngo icyo ushaka icyo ugishakiye ibyo bintu bizagira igihe kubyibohora bikunanire nibwo uzamenya ko discipline wari uyikeneye kugira ngo wibohore mbere kuko ubu muzi abantu badashobora kwikura ku biyobyabwenge byarababoshye kandi batangiye babinywa bumva ari amaniga ngo he wana ngo twibohore mani ngo turi free mani wapi ntabwo ari byo ubu ngubu akaba atabasha kubyikura hari igihe uri kwibohora kwibohora kwa nyako ni ukugira discipline agataho rero ikindi nababwira mwibuke gukora subscribe kuri Rock Entertainment iyi ni YouTube channel ahanini nashyiriyeho cyangwa se mba ntekereza ko gahunda nini tuyifitiye ari ukugira ngo dutume abantu baba beza kurushaho n'isirega muri rusange tuyisi ukuntu tutayisanze nimba ushaka kuba umuntu w'umugabo nimba ushaka kuba umugore muzima nimba ushaka kuba umuntu ufite ikintu kizima n'igihugu cyaba kivuga ati igihugu mbamo hari icyo nakimariye cyasa umuryango wawe iyi niyo YouTube icamo kwikora kuzosa subscribe mbere y'izindi zose cyawe kibaye itakibona.